Mu gace kamwe, ahantu heza, hari hatuye umukobwa bita Simbi. Simbi yari umukobwa mwiza cyane kandi yari umukire. Yari atuye mu nzu nini kandi nziza. Simbi yari afite imyenda myinshi n'ibindi bintu by'agaciro kenshi. Gusa nubwo yari atunze ibyo byose, ariko yari yarabihawe na se umubyara, kubera ko papa we yahoraga ashaka ko umukobwa we ahora agaragara neza muri rubanda. Buri muntu wese muri ako gace yaramutangariraga cyane iyo yamubonaga. Gusa Simbi we yasaga nkaho atandukanye cyane. Yashakaga kubana n'abantu bafite amafaranga menshi nk'aye. Ntacyo yapfanaga n'abakene badafite icyo batunze gihagije. Nubwo bo bamwishimiraga, ariko we ntacyo byabaga bimubwiye. Muri make, nta mikino yagiranaga na rubanda rugufi. Bitandukanye cyane na papa we, kuko papa we yari umuntu mwiza wafashaga abakene, akabana na bose, agasangira nabo. Abantu bose baramukundaga cyane. Ntabwo barakariraga Simbi cyangwa ngo bamwange, ahubwo bahoraga bizera ko rimwe azahinduka akaba byibura nka papa we. Simbi ntiyigeze na rimwe atekereza kuba yarongorwa se cyangwa akagira umuryango, akagira umugabo, bakabana, bakubaka umuryango. Umunsi umwe nyina aramuhamagara, aramubwira ati: "Simbi, ntabwo ukiri umwana, ukwiriye gushaka umugabo mwiza nawe ukagira umuryango." Ariko Simbi azunguza umutwe, aramubwira ati: "Oya, umugabo nshaka arihariye, agomba kuba afite amafaranga aruta ayanjye, ikindi akaba ari umugabo mwiza wifuzwa na buri wese kandi atarigeze ashaka na rimwe." Abantu bibazaga uwo muntu umeze utyo aho azaturuka, kuko muri ako gace babonaga nta muntu n'umwe umeze nk'uwo Simbi yifuzaga. Byatumye Simbi ategereza igihe kirekire, yibaza aho azakura umugabo wa nyawe umubereye. Gusa we yabaga yishimira ubutunzi bwe, inzu ye nziza cyane n'ibindi by'agaciro byinshi atifuzaga kugira uwo abisangira nawe. Umunsi umwe Simbi yahuye na Manzi. Manzi, umusore waturukaga mu kandi gace katari kure, kandi nawe yari umukire nka Simbi. Kandi ikindi nanone, amafaranga menshi yari atunze yari yarakuye muri famille ye kimwe nka Simbi. Simbi yaramukunze kuko yari umukire, na Manzi aramukunda, nuko bemerana kubana bakaba umuryango umwe. Mu minsi ya mbere buri kimwe cyari cyiza kandi bishimishije cyane. Barasekaga, bagasangirira hamwe, ubundi bakibera mu nzu nziza nini cyane bari bafite. Simbi na Manzi, nubwo bari bakundanye cyane, ariko nyuma y'igihe ibintu byarahindutse. Simbi atangira gushaka kujya afata imyanzuro yose y'urugo. Yashakaga kuba boss w'urugo. Iyo Manzi yavugaga ati: "Reka ibi tubikore gutya," Simbi yaravugaga: "Oya, turabikora mu buryo bwanjye." Kuko yari umukire, yumvaga ibintu byose byajya mu nshingano ze. Umunsi umwe Manzi yagombaga kujya ku rugendo, asaba Simbi ko yasigara mu rugo kugeza igihe azagarukira. Ariko Simbi ntiyabyumvise. Yahoraga asohokana n'inshuti ze kandi agafata urugendo rwa kure atabibwiye Manzi. Igihe Manzi yagarukiraga, yasanze mu nzu nta muntu urimo kandi inzu yambaye ubusa. Nuko abaza umukozi ati: "Simbi ari he?" Umukozi amusubiza ko Simbi yagiye gutembera n'inshuti ze mu rugendo rwa kure. Nuko Manzi ategereza umunsi wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, nuko Simbi aza ku munsi wa kane. Manzi wari warakaye cyane aramubaza ati: "Wari waragiye he?" Simbi nawe asakuza cyane: "Turabimbariza iki ko ngomba kuba ahantu hose nshaka?" Manzi aramubwira ati: "Ukwiye kunyubaha, ninjye mugabo muri uru rugo." Simbi wari umaze kurakara cyane nawe aramusubiza ati: "Ntabwo mbyemera, nta mugabo n'umwe ugomba kugenzura ubuzima bwanjye." Ku bw'ibyo Simbi ahita azinga ibye, yisubirira iwabo, asiga Manzi, aragenda asubira mu nzu ye nini. Nuko yongera kwiberaho wenyine nk'uko yahoze mbere, atangira gutekereza ku byabaye. Abantu muri ako gace nabo batangira kwibaza kuri Simbi na Manzi, uko byagenze ngo batandukane. Nyina wa Simbi we yari yarakaye cyane, aramubwira ati: "Nta rugo na rumwe rubura ibibazo, ariko uko ibibazo bivutse kose ntabwo uhita ufata umwanzuro wo gusenya urugo rwawe." Ariko Simbi we yari ameze nk'uwavuniye ibiti mu matwi, nta na kimwe yashakaga kumva. Nuko Simbi aguma aho. Hashize igihe ahura n'undi muhungu bita Yanike. Yanike we nta mafaranga menshi yari afite nk'aya Manzi cyangwa se Simbi, gusa yari umuntu mwiza ugira umutima mwiza muri ako gace. Simbi aratekereza, asanga Yanike ari umuntu utanga keya cyane yari akeneye. Nuko hashize iminsi barashyingirwa, barabana. Nubwo Yanike nta mafaranga yagiraga, ariko yarazindukaga agakora buri kimwe cyatuma Simbi yishima. Yaratekaga, agakora isuku mu nzu, agakorera Simbi massage ku birenge, ubundi akamuganiriza, akamubwira ati: "Ndashaka kukubona byibura useka." Simbi yari yishimye cyane, yari yarabonye umugabo wo gukontorora. Byari bimeze nk'aho Yanike ari umugore naho Simbi akaba umugabo. Yari asigaye yitwara nk'umwamikazi. Yanike yahoraga ashaka icyatuma umugore we Simbi yishima. Hashize igihe Simbi yatangiye kumva hari ikintu kibura. Nuko Simbi abona ko Yanike nta mafaranga ajya yinjiza mu rugo, uretse gutuma gusa yishima, ariko inzu n'ibindi batunze bikenera amafaranga menshi. amafaranga kugira bigume bihari. Nuko Simbi aratekereza ati: "Yannick ni mwiza kandi atanga keya zihagije, gusa ni umunebwe, nta na rimwe byibura ashobora kugira icyo azana mu rugo cyafasha umuryango." Nuko ijoro rimwe Simbi abwira Yannick ati: "Ndabizi ko uri umuntu mwiza kandi ugira umutima mwiza, uri umugabo mwiza muri make, ariko ubugabo bwiza bwawe ntacyo bwinjiza muri uru rugo." Yannick yarababaye cyane, yari yaragerageje gushaka icyatuma Simbi yishima. Nuko nyina wa Simba arabimenya, abaza Simba ati: "Niko mada, ukwiye guhitamo witonze hagati y'umutima mwiza wa Yannick cyangwa se undi mugabo uzana amafaranga niyo nta mutima yaba afite. Kubona umuntu ukwitaho umunsi nijoro biruta aya mafaranga wumva ukeneye. Ugomba gutekereza neza hagati y'ibyo bintu." Simbi abitekerezaho umwanya, nuko aramubwira ati: "Nkeneye byinshi biruta ubwo bugwaneza uriho urambwira." Nuko Simbi asanga Yannick, aramubwira ati: "Yannick, ukwiriye kugenda, ntabwo uri umugabo nkeneye muri aka kanya." Nuko Yannick arababara cyane, ariko azinga ibye arigendera. Nuko Simbi yongera gusigara wenyine. Simbi nubwo yari afite buri kimwe cyose yifuzaga, gusa ntabwo yari yishimye. Yatangiye gukumbura Yannick n'ibyo yamukoreraga, ariko yari akeneye byinshi. Abaturage batangiye guhwihwisa ko Simbi yongeye kwirukana umugabo wa kabiri, bibaza ikizakurikira. Nyuma y'uko Yannick agiye, Simbi yasigaranye irungu ryinshi, ariko nyuma yongera guhura n'undi mugabo witwaga Kwizera. Kwizera yari nk'inzozi kuri Simbi, kuko icyo yifuzaga cyose ku mugabo Kwizera yari agifite. Yari mwiza cyane kandi ari ibogari, kandi yari umukire cyane, ntabwo yari yarashatse na rimwe. Ikindi kandi nawe yatangaga keya rwose zihagije. Simbi rwose yarishimye cyane, aravuga ati: "Kwizera azanyibagiza abagabo bose twabanye." Nuko Simbi na Kwizera barashyingirwa, barabana. Kwizera yari umugabo Simbi yifuzaga kuva mu bwangavu bwe. Yamuzaniraga impano, akamusohokana ahantu hatandukanye, kandi agakora icyo ashoboye cyose ngo ahore yishimye. Barabyinanaga, inzu yabo igahorana ibyishimo. Simbi yumvaga ari umunyamahirwe, ariko nyuma y'igihe nanone ibintu bitangira guhinduka. Nubwo Kwizera yari umuntu mwiza, ariko Simbi nta na rimwe yigeze amushimira, nta na rimwe yigeze asukura inzu se cyangwa byibura ngo ajye mu gikoni ateke rimwe. Yaravugaga ngo: "Kwizera ubwo ankunda birahagije, sinshobora gukora ibyo bintu." Kwizera, inshuti ze n'abavandimwe be bazaga kumusura, ariko Simbi ntiyigeraga basuhuza mu kinyabupfura cyangwa se ngo yicare baganire byibura nk'umugore warezwe. Ahubwo yarazaga akabasuhuza ati: "Muraho", gusa nta guseka, ubundi akigendera. Umuryango wa Kwizera wari ingenzi cyane kuri we, by'umwihariko ababyeyi be, ariko Simbi nta na rimwe basi yigeze abasura cyangwa se ngo agerageze kugira nibura icyo abafasha. Yaravugaga ati: "Ibyo ntibindeba, bagomba kwifasha ubwabo cyangwa se umuhungu wabo akabafasha." Aba babyeyi ba Kwizera, burya abantu bakuru baba bazi kwitegereza, barabibonye, nuko babwira Kwizera bati: "Muhungu wacu, burya umugore agomba kuba ari nyir'umutima kandi yubaha. Uriya mugore wawe turabona rwose atari umugore mwiza ku muryango wacu." Kwizera arababara cyane, ariko yubahaga ababyeyi be, kandi na Simbi nawe yaramukundaga cyane. Nuko aragenda abwira Simba ati: "Simba, urabizi ndagukunda cyane, ariko sinshobora kubana nawe utanyubaha njye n'ababyeyi banjye." Simbi biramutungura cyane kuko ntabwo yari abyiteze, kandi Simbi kwivumbura nibyo byamurangaga. Ahita ahitamo kuzinga ibye, yisubirira iwabo, yongera kuba wenyine ku nshuro ya gatatu. Nuko atangira kwibaza kuri Kwizera n'ukuntu yari afite byose yifuzaga. Nanone Simbi yari afite byose yakenera, ariko ntiyari yishimye. Atangira gutekereza ati: "Ahari ntabwo ari umugabo gusa nifuza wujuje ibi na biriya, umenya nanjye ubwanjye nkwiriye kwiga uburyo naba umugore mwiza utagirana ibibazo n'abantu." Gusa igihe cyari cyararenze kuri we na Kwizera. Nyuma y'uko Simbi avuye kwa Kwizera, ageze mu gace k'iwabo yasaze ibibazo byaravutse, umwuzure warabasenyeye kandi wangiza byinshi, nta kintu na kimwe bari basigaranye. Imyaka Simbi yagurishaga ngo abone amafaranga yose, umwuzure warayitembanye. Simbi kuba mu nzu nini ntacyo byari bikimumariye, nuko we na mama we bimukira mu kandi kazu gato cyane. Simbi bibanza kumutonda, akumbura uburiri bwe yararagaho nk'umwamikazi, gusa nta kundi yari kubigenza. Yatangiye kwiga kubaho mu buzima buciriritse, atangira kujya afasha nyina guteka ibyo barya byose, ntacyo byari bimubwiye bipfa kuba byabonetse. Atangira kwibuka Manzi, Yannick na Kwizera, atangira kwibuka uburyo yabitwayeho nabi. Yari afite abagabo beza, ariko ntiyababereye umugore mwiza. Ati: "Nashakaga kuba boss wa Manzi, sinigeze mpa agaciro ubugwaneza bwa Yannick, kandi sinigeze nubaha Kwizera n'umuryango we." Simbi yabonye ko atigeze abura umugabo yifuzaga, ahubwo ko ari we wabaye umugore mubi bikabije. Simbi yatangiye kwiga kuvugisha abaturanyi be bamwe yasuzuguraga igihe yari umukire. Bari beza kuri we, gusa we nta gaciro yabahaga. Atangira kwiga gusangira nabo ibiryo n'inkuru. Simbi atangira kujya afasha abandi, nawe agasangira. nabo ibyo afite n'ibyo mama we afite. Simbi umutima we utangira kugenda uhinduka buke buke, atangira kwiga gusaba imbabazi no gushimira, yiga kumva abandi no kutabizamuraho. Abona ko kuba umukire ufite amafaranga atari kimwe no kuba umukire ku mutima. Umunsi umwe abwira nyina ati: "Naribeshyaga cyane, ntabwo yari amakosa y'abagabo banjye, ahubwo yari amakosa yanjye. Nibagiwe kuba umunyamutima n'umugore wubaha, nabaye umugore mubi rwose." Nyina aramuhobera, byaramushimishije cyane kubona Simbi noneho abasha kumva no kwigaya. Muri make, Simbi yize amasomo akomeye cyane. Yavumbuye ko kwishima bidakeneye amafaranga menshi ashoboka, ko ahubwo ibyishimo bizanwa n'umutima mwiza, kubaha abandi ndetse no gusangira ibyo mwaba mufite byose. Simbi yize ko atagomba kuba umukire, ko ahubwo agomba kuba umuntu mwiza. Simbi yatangiye ubuzima bushya kandi bworoshye. Yahuye n'umuntu atakekaga ko bahura, yitwaga Aimable. Aimable yari atandukanye cyane n'abagabo Simbi yashatse mbere. Ntiyari umukire kandi yari yarashatseho mbere. Yari atandukanye cyane n'ibyo Simbi yifuzaga mbere ku mugabo, ariko hari icy'ingenzi Aimable yari afite: yagiraga umutima mwiza kandi yarasekaga cyane. Yitaga kuri Simbi kuruta abandi bose babanye mbere. Simbi na Aimable babaye inshuti cyane, bafatanya byinshi, ubundi bagasekera hamwe. Simbi yakundaga Aimable cyane uburyo amwitaho, ntiyari ahangayikishijwe na gato n'amafaranga batagiraga. Yumvaga ko bafatanyije bashobora kugera kuri byinshi. Aimable yaje kubaza Simbi niba yakwemera gushyingiranwa nawe. Simbi amubwira ko yabanza kubitekerezaho. "Nibyo koko Aimable nta mafaranga afite, iyo aba ari mbere byari kuba binkomereye, ariko ibyatuma nishima arabifite. Twasangira ibyo dufite, tugasekera hamwe, kumfata neza ni ibintu bye, ibyo birahagije, ibyo nibyo bituma nishima." Nuko Simbi abwira yego Aimable, barashyingirwa, nuko batangira ubuzima bushya mu kazu gato cyane. Bwari ubuzima bishimiye, ntabwo bari bafite byinshi, ariko bari bafitanye bo ubwabo. Simbi yari afite Aimable na Aimable afite Simbi. Ubundi basangiraga ibyo bafite, bakagerageza icyatuma urugo rwabo ruba indiri y'ibyishimo, urukundo no guseka. Simbi yari indahemuka kuri Aimable, ntiyigeze atekereza kumureka ngo ashake umukire cyangwa undi mugabo w'umunyembaraga. Yari yishimiye ibyo afite rwose n'umutima mwiza. Simbi na Aimable barubahanaga cyane, bafashaga abandi batabanje kubitekerezaho cyane, bigatuma abaturanyi babo babakunda cyane. Babonye ko Simbi yahindutse cyane rwose, yari afite umutima mwiza, yarasekaga cyane kandi agafasha abandi. Simbi yari yarakuze, yari yarize ko ibyishimo bitazanwa n'amafaranga, ahubwo ko bizanwa no gufasha ndetse n'umutima mwiza ukeye. Inkuru y'urukundo ya Simbi na Aimable ntabwo ari inkuru y'abatunzi cyangwa se imiryango ihambaye, ahubwo ni inkuru y'urukundo rwa nyarwo rw'abakene badafite iby'umurengera, ahubwo bafite urukundo rwa nyarwo rubarimo, ari narwo ruruta ibindi byose umuntu yakenera. Simbi ku iherezo yari abonye ibyo yifuzaga bitari imbaraga cyangwa se ubutunzi, ahubwo yari abonye urukundo ruruta ubutunzi, rukaruta imbaraga, yari abonye urukundo ruruta byose. Hanze mu ijoro rimwe, Simbi arareba inyenyeri, aratekereza urugendo rwose yanyuzemo: kwishyira hejuru, gusuzugura, kutumva, kutagirwa inama, kutava ku izima n'ibindi byinshi. Ariko arishimira ko yahindutse bya nyabyo. Yumvaga nta na kimwe cyamukura ku byo atunze, yewe niyo bagenda ko azabona abandi. Ariko ubu yasobanukiwe urukundo rwa nyarwo ruruta byose. Ibyishimo yizeraga ko bizanwa n'ubutunzi, ariko ntiyari yarigeze yishima na rimwe. Simbi washakanye na Manzi, Yannick na Kwizera akabananira, kuri ubu arashimira Aimable cyane. Yamukunze uko ari, nawe amukunda uko ari, kandi ibyo ni byo by'ingenzi kuruta. Isomo riri mu nkuru ya Simbi riragaragara cyane: ntazibana zidakomana amahembe, ariko burya icyabahuje kiruta kure icyabatanya. Umva usobanukirwa urukundo icyo ari cyo: kumva, kubaha, gusangira, gusaba imbabazi, gushimira. Izo ni inkingi zikomeye washingiraho n'urwari mu manegeka rukongera rugakomera. Murakoze cyane, Imana ibarinde mwese. Nubishaka udushyigikire, urakora like na subscribe kuri iki kiganiro ndetse no kuri channel yacu Marayika Murinzi. Imana ibarinde mwese, mwakoze cyane. Ciao, shalom.